power broken ifite ubushobozi ivura umwijima, ikavura impyiko, igatuma udutsi two ku bwonko dukora neza, ikongera ubudahangarwa abasirikare ku rugero rwa 150%. Urihe stroke ziri kwiyongera kubera ikibazo cya pressure. Iyo yagize ikibazo cyo gutekereza, amaraso aravura, namara kuvura guca mu dutsi, udutsi duturike, abe paralize yikubite hasi. Uwo mwavuganaga urebe mbese uribaza ninjye umwishe, ikibazo kivuye he? Rero mu burwayi icyambere iyi micro 2 yitegereze. Iyi micro 2 ni microcycle ifite oxygen gutuma circulation y'amaraso igenda neza, yitwika cholesterol. Icyo ni cyambere. Yagura imitsi, ya mitsi itangiye kuziba kuko ni intandaro ya pressure. Numugira ngo pressure ni ibintu bitatu. BFSuma yateguye ngo harimo amoko atandukanye y'amanfection. Harimo za trichomonas, candidiasis, yeast infection na trichomonas. Izo zose ni amoko afasha imyanya ndangagitsina nyine ikamuzahaza. Bishoboka ko yamusenyera n'urugo. Urugero, ntagira ubushake uwo muntu. N'ubushake bw'ibintu mpuzabitsina. Ahura nyine kwa kundi ameze icya kabiri, ntagira ububobere. Iyo ni inzira imwe yatuma senya, kuko umugabo agiye guca ku bandi bakobwa akabibona kubera ikibazo ari we, yagira agahinda. Kuribwa mu menyo, babandi biborosa akaza amaraso, babandi bafite abashirame amazi mu kanwa akonje bakaribwa, babandi bashira amazi mu kanwa ashyushye bakaribwa, babandi biborosa amaraso akaza, babandi bavuvuka amenya hano mutuntu tuvunka ukumva ararihekenya, awagira ngo nibiryo agiye kurya. Mbese ikibazo cyo mu kanwa ni ikibazo cyo mu kanwa cyari cyo cyose cyanye no mu kanwa kawe. Ladies and gentlemen, this is Kasoko Media TV, and of course Tiri Boy and the Mag. I tell you guys, don't forget to subscribe, don't forget to share your comments. Ni ya gahunda dukomeza kugenda tubakangurira ngo mutugane kuri Kasuku, twe turabamamariza nkuko bisanzwe. Bakakanya niyo mpamvu mubona muganga nawe agiye gutangira twibwira, anatangire adusobanurira kuri produise no kuri company, uburyo bakora, uburyo service zabo zigenda. Turabakiriye muri aka kanya. Murakoze. Nitwa Niyoneze Elize, nk'abandi muganga muri BFSuma, ikigo cyo muri Amerika. BFSuma ni namagambo ahinnye, ni Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Iyo magambo aharambuye y'izina ryitwa BFSuma. Muzabona ikigo cyamamaye ku isi, utabona ngo ni mu Rwanda, ariko izi saha dushimire ko dufite BFSuma, ikigo mwakuna kubona hanze kibazo uburyo cyakugeraho na service gifite uburyo zakugeraho. So aka kanya turi mu Rwanda, niyo mpamvu turi hano kuri Kasuku TV kugira ngo tubamenyeshe cyangwa se umenye amakuru uburyo mbese umenye amakuru mu buryo bwose, tubabwire ko hano mu Rwanda duhari. Iyi BFSuma rero ni ikigo cyagutse, ntasobanura mu buryo ariko ni ikigo cy'ubuzima cyateguye ibintu byiza buri wese akeneye, ariko cyane cyane gishingiye ku buzima, kandi babandi bafite ibibazo byananiranye, babandi bivuje cyane, babandi bagiye hirya no hino, babandi batubwira ngo nta muti tutafashe. Ariko BFSuma ni igisubizo cyawe, kuko aka kanya turahari tubereka ibyo dufite, ariko nanone bifite ubushobozi ku kibazo ufite. Niyo mpamvu aka kanya tuje kubaganiriza ngo mumenye amakuru, mbese BFSuma ni iki, ese kumariye iki mu byerekeye ubuzima. Aka kanya tugiye kubabwira amakuru ajyanye n'ibyo dufite ubushobozi ku ndwara zitandukanye. BFSuma iyi ngiyi yatangiye 93, itangira muri Amerika, cyane ko ifite ibigo bibiri cyangwa se ifite headquarters ebyiri muri Amerika na Hong Kong mu Bushinwa. Ibyo bigo ni inganda ariko zikora imiti y'umwimerere. Mu yandi magambo ni imiti y'ubuhanga, wa muti 100% wandura kimuri kibazo umuntu arwaye cyangwa se umuntu yahuye nacyo cyari cyaburi gisubizo. Turabasobanura bimwe by'ingenzi rero BFSuma yatangiye gukora cyangwa se yagezeho. Muri uwo mwaka yateguye imiti iva mu bimera, ya miti ikomeye igenda ihangana n'ikiciro cy'amagufa, ma joint and care cyangwa se mu joint bone and joint, ahantu amagufa ahura no mu magufa bwa n'imitsi. Icyo gice rero muri uwo mwaka hateguwe umuti witwa Arthrogistara, ugenda ugafasha abandi bafite ikibazo cyo kuribwa mu mugongo, cyo kuribwa mu mavi, bakaribwa n'amagufa, imitsi kabiri ko barya. Hateguwe umuti ukomeye witwa Arthrogistara. Iyi Arthrogistara ikoranye ubuhanga,
ikozwe mu bimera bikomeye cyangwa se imiti ikomeye, ni ibinini. tukiri aho ngaho bivuze ko BF Suma imiti yaba hanini ikubiye mu bimera, ni 100% ni ibimera, ni 100% cyane hifashishijwe tekinoloji yihariye yitwa Netrastiko. Bafashe umuti bakoresha ubuhanga, bafata umuti uva mu bimera 100%, ariko baratekereza chemical nayo imaze iki, bakuramo chemical bashiramo food, nukuva 99 igizwe na habu cyangwa se imiti yiva mu bimera, 5 bayikoze mu biryo, kugira ngo noneho ikibazo umurwayi yahuye nacyo gikemurwe n'umuti, ariko niba hari ibyo byava mu byaturukana mu byo turya bagishyira muri icyo kinini. Niyo mpamvu mu buvuzi ku ndwara z'amagufa, ku ndwara z'imitsi, ku ndwara zo mu ngingo, amadiske yangiritse, dufite imiti igize kuri 3 witwa Aruthrogystara. Nguyu nababwiye ngo ufata abantu baribwa mu mavi, babibwa mu mugongo, badatambuka, batihina, bafite uburibwe bwinshi. Ya Aruthrogystara ufatanije n'itwa Gruzo joint na Zaminukari ifite calcium nyinshi na zinc, turayihuza umurwayi ufite ikibazo cy'amagufa no mu ngingo na diske zangiritse zaba mu mwanya wayo, bikaba amateka kuri we. Rero n'ubushobozi BF Suma yifiteho bukomeye cyane. Nawe wakora test cyangwa se yenda mu gihe kiri imbere tuzajya tubaha ubuhamya bukomeye, mubona abakiriya bacu uburyo bafite ubuzima bwiza kandi mu gihe kigufi cyane. Izo ndwara ndabizira zirakomeye. bituma ambwira abantu badukurikiye muri aka kanya rero bafite izo ngingo wumva ko zijegera zigira gute, mwumva ko BF Suma yabateguriye umuti wabo, umuti kureba niba uzirisa, niba ushobora gukora research, nta rindi zino ashiramo ni BF Suma. Baraguha amakuru, uyu muti barahusanga kuri Google, urawusangaho ukora research, urebe bigize, urebe n'icyo gufasha ku mubiri wawe, cyane ko turi mu gihe cy'ikoranabuhanga, amakuru tuyasanga kandi yizewe. Rero ni umuti na amakuru wakwibaza uyu muti wawukura hehe, dore turawufite, icyo usabwa no kutugeraho gusa tukagufasha ku ndwara z'amagufa n'imitsi. Ndabizi ni uburwayi bukomeye, utangira nuribwa ukazapfa uri kuribwa, nta kiruhuko, nta giruko uburwayi buguha. Izi ndwara z'amagufa zirakomeye, mbese nta muntu uramuntu urwaye nakubwira ngo ndi kurwara umugongo, umenye ntasinzira, nta gihe gifite cyo kwicara, nta munezero agira muri we. Niwumva umuntu akubwiye ngo ndarwaye umugongo, ndarwaye amavi, ndarwaye amagufa, imitsi yaje, ikibazo cyaravutse, ari mu kababaro, ari mu gahinda, ntigera sinzira na rimwe kubera ububabare cyangwa se kubera ingingo zaba effect ku buryo bikomeye cyane. Rero BF Suma umwihariko ifite kuri icyo kibazo, igenda igahangana n'icy'umubiri watakaje. Umva ubuhanga ifite, ntabwo ivura nibura ibimenyetso, itera uburwayi bwazanywe n'iki, igahangana nacyo mu mezi 2 cyangwa kwezi kumwe, ikibazo kikaba kibaye amateka kuri ho. Ukuvuga ngo umuntu wese ufite izo ngingo zagiye cyangwa umugongo ugenda umurya mu mezi 2 kumwe, ntabwo bishoboka. Nta muntu ndavura amezi 2, amezi 2 arwaye umugongo, ikibazo cy'ingingo wumve nta muntu ndavura amezi 2. Nta muntu ndakurikirana amezi 2. Birumvikana ko mufite umwihariko. Twigendeye ku wundi muti noneho. Ikindi kibazo rero dufite, twateguye ikibazo nanone cy'inzira zigogora. Igogora harimo igifu, harimo inzoka, harimo constipation, harimo hemorrhoid. Ese icyo BF Suma gitekereje ite? Yagitekereje mu buhanga, nanone itegura imiti ikomeye ishinzwe gukemura ikibazo. Abafite ama constipation, hari abantu bamara iminsi 3 barya banywa batituma, ubwo ngo ari muri risk. Hari abantu barya ibyo ikomeye, hari abarya indyo ikomeye yuko kamara baye ikibazo cyangwa yabayatake mu burwayi, iba ngoma kwituma bigorana, ubwo ngo wazikurura amakanseri kubera imyanda imuheramo. Ariko hano dufite umuti ugenda ukakuzira witwa Constijax, ugenda ukoroshya amara, ugatwika ya myanda iri mu mara, ibyo myanda yose gasohoka. Tukaba dufite umuti uhangana na amibe, dore ngo uyu yitwa Ntindiyari. Uyu ni umuti ukomeye cyane ufasha inzoka, ikibazo cya amibe kiri hejuru. Dusobanura amibe ni ibintu birebire cyane, bisenya ngo uwagize amibe ari umugabo, ubwo ntayongera gushukwa. Ngo ni kwa kundi bajya bavuga ngo uwagize amibe nyinshi ikaba nyinshi mu mubiri iramukona. Yes, aha mu Kinyarwanda ngira ngo hari ibwira mukona, nta kundi abanyine ubu mugore birarangira, ubwo umugore aramuta, sibyo? Urwaye amibe ahora ni seseme, nta byo kurya arya ngo bituze cyangwa se bimuryohere, n'inkwera n'agacupa ahita karuka, umva ye ubwo katamuriye, noneho reka yibeshye agira akantu arya karyoherera.
ubwo ni ukuvuga ngo byo birarangiye. ndayifite kuko sinkorana na fanta. Ubwo rero wowe ubwo nta kindi dore witegereza nawe ukore research, aka ngaka karimo igisubizo cyawe, aka karagukemura ku bafite igifu kirimo ibisebe. Niyo mpamvu ngo BFSuma yafocus hari akomeye, iki ulcers, gaze nyinshi, ibibazo biri mu gifu, imyanda cyangwa se igogora rigenda neza. Hari umuntu ushobora kurya mu gitondo akongera kurya ejo kubera ibyo kurya, kandi itegeko ni ukumara amasaha 6. Ubwo ibyo kurya bigomba kuba bivaye mu gifu, mu mara bimaze gusohoka byabaye umwanda. Ariko akubwa nariye mu gitondo, ku mugoroba bigeze ntaragira apeti, ejo no kugira ngo ataza kugwa mu muhanda ararya dukeye. Ariko ni ikibazo cy'igogora ryiwe. Ese ni gute, ni buhe bushobozi BFSuma ifite ku buryo ikibazo yagikemura? Ngini dufite ubushobozi bw'imiti igeze muri ine, ntabwo yose nayizana aha ngaha. Ubwo ikene hazaza tugana aho dukorera ku ishami ryacu hano mu Nyabugogo, yahadusanga tukamufasha mu buryo bwimbitse, sibyo? Tukayi ku kindi kibazo rero, murabizi hari ikibazo cyitwa hemorrhoide. Hemorrhoide sajije Iyo ndi kuyumva cyane. hemorrhoide urayizi? Ubundi iterwa n'iki bivaye? Yes, nkuko navuze constipation, hari bagiteri zinjira zigatuma umuntu ashobora kugira hemorrhoide, ariko 90% zikomoka kuri constipation. Uriya muntu ufite ikibazo cyo kutituma, yituma bigoranye, azarwara hemorrhoide. Impamvu yituma bigoranye, udutsi tw'inyuma iyo agiye kwituma araduhata cyangwa se bigatuma udutsi tw'inyuma duturika cyangwa se dusohoka. Igihe yabikoze akamenyero rero, niyo mpamvu yitwa mu ndwara ziri chronique, yitwa ni chronique. Numvishije ko hari igihe gifata umuntu bikagera naho banamukorera operation. Oya, ni ngombwa, ni nk'itegeko, ni itegeko ko nta bundi buryo, kuko agomba kubagwa. Ariko twebwe tukuvura tutakubaze, iyi novo de pyro igenda ikabyimbura udutsi tuzatuma kubaga, itubyimbura dukore. Uwo muntu ufite hemorrhoide ntabwo yicara nkuko nicaye, ntabwo ahora yihengetse gutya, ambese ahora aryana. Yes, nuko ntagenda, buri ubuzima bwe bwose buhara bugoranye, ababara kuko imitsi cyangwa dutsi two ku rwitumiro twagize twaturitse. Rero dufite hemorrhoide igenda igakemura ikabyimbura dutsi twabyimbye. Nta handi wayikura uyu muti, nta handi wayikura uyu muti, ukuvura iminsi 7 cyangwa 10, ubwo yonyine uba wakize. Ukagenda ukituma neza, ubwo buribwe bugashira, utwo dutsi ko twabyo, kuko iyi ni imyandiso cyane twinyi turasohoka ubundi harabyimba. Hari interne externe, ni ziramo kabiri, iyabyimbiyemo ndani, yabyimbiye inyuma. Iyo rero zose zirakurya, kandi kugira ngo zikemuke icyari gihano hagombye kubagwa. Iyi novo de pyro ifite na BFSuma gusa, yakozwe na BFSuma hashingiye ku kibazo kiba cyateye uburwayi. Urumva yagiye mu dutsi, iragenda iradukurura, harabyimbuka. Ikibazo cya stone blood, utubuye twari turi muri two dutsi, iradutwika, umutura ukurura, hasiga ikibazo gikemuke. Nubwo buryo rero none twaba tugiye ku kindi cyiciro, ubwo tutarajyana kura abantu rwose. Mwagize gutya hemorrhoide cyangwa se izo constipation zikabafata, murumva ko BFSuma ibabereye hafi, yabakoreye umuti wanyu. Murumva ko novu yinyweye rwose mu minsi 7, mu minsi 10, hemorrhoide rwose ibirangiye cyane ibirangiye, kandi mu buryo bitaguhenze. Aha rero ku kindi cyiciro hateguwe icyiciro nanone kijyanye n'immunity booster cyangwa se ubudahangarwa bw'umubiri. Aho niho imbaraga z'uburwayi bwawe bwose buturuka, kuko iyo umubiri ucitse intege, indwara zirinjira. Urarwara amagufa, urarwara pressure, urarwara diabetes, kuko uburinzi butera guhangana n'ibitero byabuze. Rero dufite umuti nanone cyangwa imiti izamura abasirikare ku rugero ruri hejuru. Urwo rugero ruri hejuru urwo uburenganzira bwo guhangana n'izi ndwara zifata cyangwa se ibyorezo ku buryo zitakuzahaza cyane. Rero dufite refined yunzi ifasha abantu bafite ikibazo cy'immunity booster cyangwa se abantu bafite ikibazo cy'abasirikare bakeya, na power broken ifite ubushobozi, ivura umwijima, ikavura impyiko, igatuma udutsi two ku bwonko dukora neza, ikongera ubudahangarwa abasirikare ku rugero rwa 150% uri hejuru. By'umwihariko igatuma abantu basinze. Hari abantu benshi bari kunza bavuga ati tumaze imyaka tudasinzira, tunywa dusinzira ko tunywa ibinini bisinziza. Ese ni kihe cyabonetse ku mubiri, mu mubiri wawe? Umubiri ufite ikibazo, ubwonko nafati point broken, aragira ibitotsi byiza, arasinzira ku rugero ruri hejuru,
ubuzima bwiwe normal, kuko iyubaka ikubaka umubiri wawe wasenyutse. Iyi power block nta handi wayikura uretse muri BF Suma. Rero abantu batagira ibitotsi, bafite ikibazo cy'umutwe, abantu bafite ikibazo cy'umutwe uhora ubarya, ubona naho hashushanyijeho ikimera. Yes, abantu bafite ikibazo cy'umuvuduko, uyu muti bagomba kuyifashisha kugira ngo kuko ufite ubushobozi bwo gutwika cholesterol. Icyo ni ubushobozi ufite. Rero niyo mpamvu twebwe tuvura indwara duhereye ku cyateje uburwayi. Rero kuri icyo cyiciro reka turebe nanone ku cyiciro cya cardiovascular system. Ni abari ufite ikibazo cya diabete, umuvuduko, indwara z'umutima, stroke. BF Suma ifite igisubizo. Hehe ryari mu buhe buryo? Nkuko uri kubona icyo cyiciro cyabaye ni kiri gutwara ubuzima bw'abacu. Kumva pressure ya diabete yazonza abantu. Umuntu ufite ikibazo cya pressure ntukazirizere ngo ufite umuntu. Ni indwara igutwara bigitunguro. Twari kuganira ikaguhitana. Kuko imisirikirasiyo y'amaraso yigize ikibazo ugira sirikwe. Undi mu muri kuganira nk'ariya muri salo yagera mu cyumba stroke ziri kwiyongera kubera ikibazo cya pressure. Iyo yagize ikibazo cyo gutekereza amaraso aravura, namara kuvurana guca mu dutsi duturike, abe paralize yikubite hasi. Uwo mwavuganaga urebe mbese uribaza ninjye umwishe, ikibazo kivuye he? Rero mu burwayi icyambere iyi micro 2 yitegereze. Iyi micro 2 ni microcycle ifite oxygen gutuma circulation y'amaraso igenda neza, yitwika cholesterol. Icyo ni cyambere. Yagura imitsi, ya mitsi itangiye kuziba kuko ni intandaro ya pressure. Ntugire ngo pressure ni ibintu bitatu ubikemuye. Ifite fat, ifite vascular, ifite nanone cholesterol cyangwa se na turadutsi tutangiye kugabanuka. Niyo pressure. Imitsi zibu ikagenda, amaraso agatembera neza kubera yuko yoroshye mu rugero. Ntigira cholesterol zigashya zikavamo, nta muntu uzarwara umuvuduko kuko amaraso aragenda neza, n'inzira acamo nta kibazo. Ubwo nta kindi gitera umuvuduko, niyo mpamvu. Ariko iyi micro 2 ubwo ni igisubizo cy'ibyo mvuze. Ubwo anywe iyi micro 2 ntabwo yongera gutera nabi ku mutima. Ubwo stroke ntabwo iramugeraho kuko amaraso aratembera neza, iratuma amaraso atavura. Uyu ni micro 2 iratuma none kibazo abantu bagira ikibazo cy'ubwonko cyo guhora baribwa umutwe. Iyi micro 2 kuko urukubona yinjira no kudutsi tutoye dutubwonko, izamura ku bwonko mu gihe nta bundi umuti wari ufite ubushobozi bwo kwinjira ku bwonko. Yiragenda isibure turadutsi two ku bwonko ituzibure cyane. Nanyi ravuga ngo amakuru mugende murebe iyi ni BF Suma. Uyu ni umuti ukoze na BF Suma, nta handi wawukura. Ni umuti w'umwimerere 100% utagira ingaruka kwa ukoresheje, aho bwihangana n'ikibazo ufite asigaye ikibazo kigakemuka. Rero tuyifasha n'indi miti ubwo hakingiye ku kibazo umuntu afite. Ariko reka nsobanure product mfite, ariko ndangira abandi bafite ikibazo ngo bajye kuri Google bareba andi makuru. Icyo babonyeho ubwo ndaba ngifite, bazi bansange batugane ubuzima bwe kubacika. Ntukagira umuntu wahora buri munsi aribwa umutwe, buri munsi agutakira, buri munsi kandi hari igisubizo burundu. Dore ngo iyi Cerebrain ni umuti ufasha iki? Ufasha ubwonko. Cerebrain gutuma udutsi two ku bwonko cyangwa se oxygen yinjira ku bwonko, imikorere cyangwa se udutsi two ku bwonko dukora neza, tugira ubuhehere, bikaturinda guturika cyangwa se no kwangirika. Babandi barirwa umutwe, babandi bibagirwa, babandi bafite ikibazo cy'uburibwe, babandi bafite ikibazo cya stroke, dore ikibazo kirakemutse kuko stroke niyo ku bwonko. Babandi bafite ikibazo byose birebana no kwibagirwa no kuribwa umutwe udakira, ngiyi Cerebrain na micro 2 maze ikibazo cyabo kiba amateka. Rero abantu banyarwandakazi mudukurikiye, murumva ko pressure yabaye menshi mu bantu, stroke, ibiki, kwibagirwa, ngo umuntu gutekereza cyane. Murumva ko BF Suma yabazaniye imiti yanyu. Ndabona tugifite produit hano, wakomeza ukadusobanura. Yes, ubwo ku cyiciro cya cardiovascular ubwo ndagira ngo mbaha amakuru. Ufite diabete, ufite pressure, ufite indwara y'umutima, ubwo umutima utera cyangwa se mu bundi buryo, ariko bakusanze mu ndwara z'umutima, tugane, dufite ubushobozi. Niba ufite diabete, niba ufite stroke, ubwo ni paralysis, dufite paralysis. Abafite ikibazo cya paralysis dufite twarabavuye bihagije, twabashubije ubuzima ameze neza. Iki ni gihe ni icyo cyiciro tuvuyeho. Reka tujye ku kindi cyitwa imyororokere ku bagabo, ni men sexual health, imyororokere myiza ku bagabo. Rero reka mvuge ngo muri icyo cyiciro harimo iki. Ngiye kuvuga ku bagabo. Abagabo bahuye n'ingorane yo kurwara prostate kuva ku myaka 45 uba uri muri risk yo kurwara prostate. Hari ukubyimba kwa prostate cyangwa se kanseri ya prostate.
hari imikorere mibi y'imyanya ndangagitsina cyangwa se imikorere idahwitse yo kubaka urugo rw'abashakanye. Ibyo bishobora kuba intandaro yo kuba ushobora hari icyo kibazo cya prostate. Hari abantu noneho bafite ikibazo cy'iminaniro batacyubaka urugo. Iyo ni imisemburo yagiye iba ikibazo. Ese ni gute twabafasha prostate cyangwa se BF-sum icyo kibazo gitekereje ite? Iyi ni prostate uri kubona, prostate relax. Uyu ni umuti ukorwa na BF-sum witwa prostate relax. Bivuze ngo nk'uko izina ryitwa umugabo, kwitwa umugabo, gukora imibonano mpuzabitsina neza bishingiye no kuba prostate iguwe neza. Rero prostate ishobora kuba affect cyangwa se yararwaye, ifashisha iyo prostate n'undi muti dufite twa Expaman, tuguhe n'undi muti niba arwaye prostate ukaba utangiye kugira ibimenyetso bigaragaza ko uyirwaye, tugane. Ariko ibimenyetso tubanze tugaruke ku bimenyetso bigaragaza ko urwaye prostate none. Aha, ibimenyetso bigaragaza ko urwaye prostate: wihagarika nabi, utangira kwihagarika inkari ntizishire. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko urwaye prostate. Ushobora kugabanuka kw'imibonano mpuzabitsina, urugero ugatangira gukora imibonano umuntu tumwe, 2, 3. Ibyo ni ibimenyetso. Ikindi, ushobora kuribwa umugongo cyangwa karibwa mu gice cyo hasi kikakurya. Ikindi nanone, hari igihe wihagarika kenshi cyane mu ijoro kubera imikoranire y'iyo misemburo n'ubwonko ibabaye akajagari, bigatuma wihagarika cyane. Mbwire n'abagabo benshi baransanga bati turwaye diabete, kandi icyo yavuze ngo ni diabete nuko agiye kwihagarika cyane prostate, kandi arwaye prostate. Namuvura prostate ko nayibonye agahita akira ati diabete. Ubwo ni ukuvuga ngo hari n'abantu bitiranye indwara n'izindi, bikaba ngo bashobora guhubuka akibuka yafashe umuti w'indwara itariyo. Niyivuze, akorere check up cyangwa se yisuzumishe neza, akurikirane n'abaganga neza bamuvure. Ariko reka mvuge ngo abangaba mufite ikibazo, abana reka mvuge ngo no kubana abikinishije cyane, abasore ubyiruko kuba ikibazo barangira bafite imyaka 20, 25, kuvuga ngo ntabwo umwana wo kumva ari kwisohorera amasora mbese kuri arizana. Ibyo ni ikibazo cyo kwikinisha. Uyu muti ukeneye nicyo bita masturbation. Abana baba kwikinisha cyane, kandi kwikinisha cyane harimo ingaruka ikomeye, harimo ibisazi. Umwana wikinishije ariska kurwara umugongo udakira. Ubwo kuvura nabyo ni ikindi kibazo ndi kese mu gihe duhangana n'ikibazo yena cy'ubukure, kuko abana bafite ikibazo. Ariko umuntu wikinishije arwara umugongo, arwara ibisazi, ahorana umutwe udakira. Noneho ubwo kubaka urugo ari umugabo byo ntibishoboka, kuko nk'uko uri kubona amasohoro yizana bivuze ngo birangiye, bise abarakajagara. Ni ryari dushobora gukomeza iyo misemburo igakomera, tugahoza ubwonko niyo misemburo y'ubwonko bugakuza, nicyo n'imyonyamyogo ndangagitsina kuba y'abagabo, umubiri ugakomera, ikibazo kikakemuka. Ariko nabanza akoresha check. Ubwo ndababwira ngo basore, namwe mwagize ikibazo cyo kwikinisha, ingo mukaba muzishenye, ntabwo abagore banyu abo mwashakanye bazihanganira ibyo mwagize. Ariko ngwino tugufashe, nibura wongere tugusubiza ubuzima bwiza. Ariko ntandi gisubizo bagikura uretse kuri BF-sum. BF-sum yateguye product nziza zifite ububasha kuri icyo kibazo ufite. Rero mugane BF-sum ikuvura iyo prostate umaranye igihe, kuko ndibwira ko ibimaze igihe cyane, bimaze igihe, kandi ni indwara igufata cyangwa se wumva uribwa ari kugeze ku gihe cyo kubagwa. Ubwo bivuze ngo hari n'igihe harimo ibibazo bikomeye. N'igihe umuntu agenda na prostate atabizi. Yes, kuko niba navuze ngo hari igihe ushobora kutagira ubushake mu mibonano, ubwo wajya kubitakira ku muganga ngo n'uburwayi, cyo bikora ajya kwivuza uti ntabwo nyishoboye gutera akabariro. Ariko udashishoje ngarebe impamvu zibitera, yaguha umuti wo kongera akabariro, ndetse ntibikemuke, kuko bizakemuka ariko prostate yashize. Nidashira ntabwo ikibazo kizakemuka. Niyo mpamvu ndi kwakira abantu ngo nivuje nageze, ukumva n'urutonde. Ariko iyo haboneka uburyo havurwa cause yawe yateye icyo kibazo, ubwo ikibazo cyari gukemuka mu buryo bwihuse, bitagutwaye n'amafaranga menshi twagiye none. Ubwo kuri icyo cyiciro rero, reka tujye ku kindi cyiciro kijyanye n'imyororokere ku badamu. Abadamu nabo nk'uko turi kubona yuko abagabo bafite ikibazo cy'imbaraga nke mu mibonano, ariko n'abadamu nanone nabo bafite icyo kibazo. Reka tuvuge ngo mbese ni uburyo twabakira. BF-sum biteguye mu buhe buryo? BF-sum yateguye ngo harimo amoko atandukanye y'amanfection.
harimo za telekomunasi, candidiasis, waist infection na telekomunasi. Izo zose namoko afashe imyanya ndangagitsina ndetse ikamuzahaza, bishoboka ko yamusenyera n'urugo. Urugero, ntagira ubushake uwo muntu, n'ubushake bw'imibonano mpuzabitsina, ahura nyine iri kwa kundi ameze icya kabiri, ntagira ububobere. Iyo ni inzira imwe yatuma asenya, kuko umugabo agiye guca ku bandi bakobwa akabibona kubera ikibazo ari we, yagira agahinda. Ariko ni guti ibyo bintu byatakaye n'izo amamfegisiyo cyangwa se izo ndwara zafashe imyanya ndangagitsina yiwe yakemuka. Hari abandi badamu n'abakobwa bajya mu mihango bakaribwa, hari abandi nanone bihagarika bakaribwa cyangwa se bakafite ibintu by'umuhondo by'umwondo binuka bimeze ukuntu. Iyo ni imyanda, ni amamfegisiyo yabaye effect kuri cya gice. Ariko hashingiye ku bushobozi bwa BFSUMA. Reka mvuge ngo n'ibindi byose ntavuze, yenda twavugana turi kumwe, ariko reka mvuze ngo uyu muti, uyu uri kubona, uyu muti hano witegereze hano haranditse ngo ni ugufasha mu minsi 7 kugeza ku 10, ukaba uvuwe iminsi 7. Umuntu ashobora kuvuga ngo maze imyaka 10 mfite icyo kibazo, maze imyaka 10. Umuntu w'umudamu wubatse akavuga ati sinzi kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina, akabikubwira, bivuze ngo ni impamvu y'ibyashize cyangwa se byamubangamiye. yagura iyo femike iminsi 7 n'ico. Ndi kuyisoma, ntabwo ari ngira kubihimba, ndi kubisoma. Iyi rwego rw'ubuvuzi babyarashizweho, ikuvura mu minsi 7 cyangwa 10, akugakoresha iminsi 7 yonyine. Iyi minsi 7 ubundi uburyo bwo gukoresha ni iminsi 7 yonyine. Iminsi 3 ubu matangiye kubona ibimenyetso y'ukuri gukira. Iminsi 7 biba bitangiye birangiye. Rero urumva n'ubushobozi bukorwa na BFSUMA, kuko iragenda, twibuke ko BFSUMA ikora imiti iri mu igenda igahangana n'ikibazo. Ibwo iragenda igakora isuku muri icyo gice, ikongera igavana imyanda, ikayitwika, ikongera kugara acide izashobora guhangana n'imyanda cyangwa se n'amafegisiyo ushobora gukura ahantu hatandukanye, bitume noneho ikongera kukubaka. Babadamu bajya mu mihango bakaribwa, rero babandi bafite ikibazo cy'amafegisiyo turafatanya n'umuti witwa Refined Yunzi. Ubwo nabandi batafite ikibazo cy'imyororokere, ubwo batabyarana abadamu, barafashe ikibazo, turabafasha ikibazo kigakemuka. Ariko ntahandi biri n'ibisubizo ku muntu maze igihe rwose ngo ari kwitegura urubyaro ariko agategereza agaheba. Natugane we naze, sibyo? Niba ari naze kuri TV iyi Kasuku TV, yenda mwazi twazabaha n'abatanga buhamya twavuye. Murabyemera ubwo muzagenda batunyuraho, babanyureho, mugende mubarebe cyangwa se ariko ni testimony nyinshi cyane. Dufite impinja, dufite abo twarokoye kandi imyaka myinshi, ariko twari tuziranye mu buzima busanzwe, ariko kuko nta bufasha bwari buhari, byabaye nk'uko nyine birangira. Rero muri ubwo buryo akarera kangaka rero akamurabizi yuko ikibazo, hari ibibazo iyo umuntu asetse bivuze ngo uramuntu aseka neza, bigaragaye iki? Yasetse mu manyo hagaragara mu kanwa, yasetse urabura ngo amenye arakeye n'ibindi. Rero hano ku kibazo gihari, uyu ni Dr. Tisi, bivuze ngo ni muganga w'amenyo. Wa muntu ufite ikibazo cy'amenyo cyose, kuribwa mu menyo, babandi biborosa akaza amaraso, babandi bafite abashira amazi mu kanwa akonje bakaribwa, babandi bashira amazi mu kanwa ashyushye bakaribwa, babandi biborosa amaraso akaza, babandi bavuvuka amenya hano mutuntu tuvunka ukumva ararihekenya, awagira ngo ni biryo agiye kurya. Mbese ikibazo cyo mu kanwa ni ikibazo cyo mu kanwa cyari cyo cyose cyanye no mu kanwa kawe. Niba ushaka kugira ngo amenye yawe uri ikintu gikomeye, sibyo? Muzi ko ibigori ibiryo urabizi, impungure ndazizi uko ziryoha, ziraryoha. Hari abantu utabasha kuzirya, sibyo? Ubwo urumva urahora ubutuntu tw'udusose, utuntu basuka mu kanwa, bashira mu kanwa. Koresha iyi Dr. TS igikemure mu munsi 2. Niba ufite iryinyo riri kukurya, urashi mu minota 10 ntiwamenya ahantu buri bugiye, sibyo? Kandi twakoresha imiti myinshi. Ndabona none imiti yanyu packaging neza, by'umwihariko tukaba dufite rero n'abantu bakeneye kugira isura mu maso, batakeneye ku ruhu rwabo. Iyo ni isabune, iyi ni isabune yitwa Anatic Herbal Essence Soap. Iyi sabune rero ikozwe mu bintu bikomeye, ariko uravuga ngo iyivura iminkanyari, reka tuvuge ikizima iminkanyari, abantu batagiye iminkanyari, sibyo? Ubwo yagakoresheje hehe no gusaza, ahora pike uretse imvi base,
ariko ngo nawe uri kwitangaho urugero kugira ngo atagira umuntu areba mu mutwe akavuga ngo ariko nyine ubukeye aka gasabune rero gatuma uruhu rworoha kafata bya bisebe bya biheri kubera ingaruka yo kwisiga amavuta cyangwa se n'ingaruka yijyanye n'uruhu ariko ikintu cyose ise kayivura iminsi 7 ise uzi kuryana umuntu akishima kandi ntasinzira ahora yishima mbese ise ariko gafite ubushobozi bwo kwikuraho mbese indwara zose zigendanye n'uruhu no kwangirika k'uruhu iyi na natike ariko ko ntigeze mbona umuti wagira wavura imitsi ko isigaye yarugarije abantu singuye ka mikoro si mikoro tu subona ko ari iyi ni mikoro ni imitsi mito ni minini urumva mbese impamvu umuntu aribwa imitsi ni iyi ndi kubona abantu bageze mu myaka iri hejuru bari niyo mpamvu nyine hari uburyo ngima ikoro tu dufite n'uwitwa guruzo joint dufite n'uwitwa zaminokari n'utuma imitsi noneho iregara abantu bafite ikibazo cya gute ubwo burwayi haraho bugera ntungu umuti ugabanya uburibwe ngo uzakunde winjire asiga akaba ari mu buribwe gusa abantu rero mwabonaga wenda ibintu byitwa BF Suma mutazi ibyo ari byo BF Suma urabona ko ibafasha kugenda ibavura indwara zigiye zitandukanye mwabona product zazo mu indwara zose murabona ko bazimenye bakavuga reka abantu tubakorera imiti ese ahantu igihe BF Suma yatangiriye n'aka kanya kuba mukora mutanga imiti muvura abantu ese amakuru mufite ku bantu ko mwarabavuye cyangwa bakabita imiti yanyu kwera irakora byifashe bite reka nkubwire turi ku rugero ku buryo ntavuga nk'ijanisha ucyo dukewe ni wa muntu utaramenya BF Suma naza afata umuti wacu naho yo yaragutse irafasha abantu mu buzima bwiza kandi ikagukiza burundu rero ubwo diabete twarayitwa nkoze ijanisha tuvuge tumangena ntangiye gukora BF Suma 2017 isaha dufite abantu nava babandi reka ngo turi ku rugero rwa 90% rw'abatuganiye bose kuba barakize ubwo impamvu z'icumi zisigaye ni yihe kuko turamukurikirana kandi imiti iyo nitanga igisubizo turamukurikirana ntabwo ngo nta muntu ndakurikirana amezi abiri bivuze ngo niba abandi bari twakira abantu bari bivuje cyane bari barivuje cyane ariko bishoboka arakubwira ati maze imyaka 5 10 15 20 30 nivuze ubwo burwayi bita binanjyana kugira ngo noneho umuntu abone service za BF Suma unadusobanurira aho mukoreye unatanga adresse kugira ngo noneho mu gusoza abantu banamenye naho mukorera yego ye telefone reka mpere aho dukorera ni Nyabugogo mu Nkunda Mahoro mu nyubako y'Inkunda Mahoro iranzu nini irasoko niho wadusanga aho service no dutangira service ari ukeneye umuti ndetse n'izindi service dukeneye cyangwa akeneye nandi makuru abashaka kumenya dusanga aho ngaho ariko hari na telefone dufite 0788 21 22 15 iyi niyo numero watubonaho cyangwa se hari gihe ishobora guca abantu benshi kuko irahamagarwa cyane ariko wabona no ku yindi numero 0788 39 416 iyo ni imibare cyangwa se na telefone twitabaho ku bantu bakeneye service zacu ariko ndabwira ngo wa muntu we wumva ko yivuje nta utageze ufite pressure ntusinzira ntuhorana ubwoba ufite diabete dufite imiti igenda kubaka twabwiye ngo ni imiti y'umwimerere ni imiti iva mu bimera kandi 100% igenda igahangana n'ikibazo ufite hashingiye ku cyateye ikibazo nicyo duhangana nacyo uburwayi bukarangira rero aho ngaho tukaribu kandi nanone hari n'urubuga yenda watubonaho ni BF Suma Rwanda hari BF Suma online niho ngo ushobora kubona service ku buryo izi product wazikora aho ngaho kumenya n'amakuru uburyo ushobora yenda umutugura gute naho wafa noneho hari channel yacu nayo iriho amakuru atandukanye yanditseho BF Suma Rwanda ubwo wasanga ibiganiro twagiye dushiraho ku buryo bya ushaka ndi makuru yenda renza twavuze wayakora ku iyo channel yacu kandi
turafashwa tuzabafasha mu buryo bushoboka, kuko twe dufite ibikomeye ubuzima bwawe bukeneye, ubuzima bwawe bukeneye. Kandi nababwiye ngo twakira wa muntu mu by'ukuri wari umaze no kuruhira mu rugendo yivuza uburwayi no kwiheba, sibyo? Aho ngo turabakira kandi bakagubwa neza mu gihe kigufi cyane. Muganga rero muramwumvishije, andikamo BF Suma Rwanda, ubundi ubone amakuru yose ukeneye, yaba ku miti bafite, yaba ibyo bavura, cyangwa se uhamagare nimero yababwiye, cyangwa se uhamagare nimero yababwiye, ubundi bakwitabe, ubundi bakwakire, cyangwa se ubagane Nyabugogo mu Nkundamahoro, maze ubundi serivisi zabo rwose zabo ni mu maboko yabo rwose. Ubabwira uti ndwaye iki, umuti urahari, ndwaye iki, umuti urahari. Rero natwe dukomeza kubwira abanyarwanda, ergo natwe nimba mutari mwatugana kuri Kasuku ngo tukwamamarize, waratanzwe. Niyo mpamvu tukubwira ngo gana Kasuku Media, ubundi tukwamamarize uburyo bushoboka byose. Kandi nanone ntiwibagirwe gukora subscribe, ntiwibagirwe gukora share, comment zanyu nazo tuba tuzikeneye. Murakoze cyane.